Nongeye kugusuhuza, uraho neza. We dukunze kubana mu biganiro bitandukanye bikunda gutambuka ngaha kuri icano. Uyu munsi nkuzaniye ikiganiro cyiza cyane. Ntifuza yuko wacikwa n'akantu na gatoya, kuko nzi neza yuko iki kiganiro ni cyiza cyane kandi kiri mu biganiro warukeneye. Birashoboka cyane yuko nawe waba wibaza uti ese urukundo rw'ukuri koko rubaho? Niba rubaho ni gute namenye yuko umukunzi wanjye nkunda by'ukuri? Reka nkubwize ukuri rero, niba iki kibazo uri kukibaza, iki kiganiro ntikigucika kuko tugiye kukireberamo ibintu byinshi cyane kandi by'ingenzi. Ntabwo ari iki cyo gusa, iki kiganiro nugikurikirana kuva gitangiye kugeza gisoje urasobanukirwa ibintu byinshi cyane, kuko hano nicyo twebwe dushinzwe kuba twaguhereza ibintu bigiye bitandukanye kandi by'ingenzi ku rukundo. Ngira ngo murabizi neza yuko ino YouTube nicyo ishinzwe cyangwa se nikikora kuba yazana ibiganiro byubaka urukundo. Hanga twubaka urukundo cyane cyane kuko tuba dushaka ko urukundo rw'abantu rwazamuka. Rero waba ufite umukunzi cyangwa se utamufite, uratumiwe muri iki kiganiro kubera yuko birashoboka cyane yuko wamubona, kubera yuko ibiganiro byinshi cyane bitambuka kuri iyi channel byigisha uburyo wabana neza n'abantu. Birashoboka cyane yuko waba udafite umukunzi ariko wakurikira inama zitambuka ngaha kuri iyi channel ukaba wamubona, ndetse n'inzira zo kuba wabimubwira byose anga kuri YouTube channel yacu ya Urukundo Love Stories byose biratambuka. Reka mbere yuko kino kiganiro tukinjamo rero byimbitse, tubanze twakire abantu bashyashya kuri iyi channel nk'ibisanzwe. Umuntu mushyashya no umuntu utaramara gukanda subscribe. Niba utarakanda subscribe uyikande kandi ukwiye gufungura inzogera kugira ngo buri kiganiro cyose gitambutse kuri icano ubasha kukibona kandi ukibone mu bambere. Reka dutangire ikiganiro cyacu, cyangwa se reka dukomeze ikiganiro cyacu, ariko ndakuraritse kugira ngo nagira akantu na gato kagucika, kuko kino kiganiro ni cyiza cyane. Urukundo ni rwiza cyane, ariko nanone mu rukundo hashobora kubamo ibintu byinshi bitandukanye birimo ibyiza cyangwa se ibibi. Rero ni byiza kubona umuntu ugukunda, ukubaha, ukwitaho kandi umubona mu gihe umukeneye. Niba hari ikintu nabashije kubona kiryana mu buzima kikakubabaza ku buryo wumva ibintu by'urukundo ubizinutswe, nuguhemukirwa n'umuntu wari wizeye yuko muri kumwe mu rukundo. Ari nayo mpamvu nkubwiza ukuri yuko ukwiriye guhitamo umukunzi w'ukuri. Ahangaha ushobora guhita wibaza uti ko numva buri munsi abantu bashwanye, ubundi urukundo rw'ukuri koko rubaho? Ahangaha igisubizo naguhereza ni iki ngiki: urukundo rw'ukuri rubaho ndetse cyane. Yego byo biragoye kurubona pe, ariko nubwo bitoroshye ndakubwiza ukuri yuko rubaho. Hari inkuru z'urukundo nyinshi ndetse n'ubuhamya ibi bintu bigaragaza yuko urukundo nyakuri rubaho. Ndabizi neza yuko nawe hari ingero zimwe na zimwe ushobora kuba watangaza abantu bagiye batandukanye uzi, cyangwa se wowe n'umukunzi wawe. Ariko nanone reka tugaruke ku insanganyamatsiko y'iki kiganiro, hanyuma sasa ikiganiro tujye twakinjiramo neza. Insanganyamatsiko irimo ikibazo gikomeye cyane kigira kiti: ni gute namenye yuko umukunzi wanjye ankunda by'ukuri? Ubundi se tutarakinjiramo neza nyirizina, wowe ni gute wamenya ko umukunzi wawe agukunda? Ako kantu ukandike muri comment, hanyuma reka twikomeze tuze kureba ko ibyo wanditse bizagura nibyo tugiye kurebera ahangaha. Iki ngiki ni ikibazo abantu benshi cyane bibaza mu rukundo, ariyo mpamvu nanjye naguteguriye ibisubizo bigeze kuri 7, kandi ndabizi neza yuko ibi bisubizo nubikurikira witonze uraza gukuramo ibyawe biza kukwereka umukunzi wawe niba agukunda by'ukuri koko. Mbere yuko dutangirana n'igisubizo cya mbere, reka mbanze nkwibutse yuko ukwiriye gukanda like kuri ino video kugira ngo ubashe kuba wazamurira agaciro ino video ibashe kuba yagera ndetse na kure cyane. Bivuga gutanga igitekerezo, yaba ari ikino kiganiro wumva hari cyo kikunguyeho cyangwa se ari mu biganiro byatambutse, yewe birashoboka cyane ko hari n'icyo waba uri kwifuza yuko twazavukaho ubutaha. Bivuga gutanga igitekerezo ngo muri comment, ubundi ikiganiro cyacu reka tugikomeze kugira ngo tubashe kwiyungukira ubumenyi bugiye butandukanye. Ikindi cya mbere kizakwereka yuko urukundo rwanyu ari urukundo rwa nyarwo, hazabamo kubahana. Usibye no mu rukundo, kubahana bigomba kuranga abantu bose bagira aho bahuriye. Mu rukundo rwa nyarwo, iyo buri wese aha agaciro mugenzi we ndetse akanubaha ibitekerezo bye cyangwa se imyanzuro n'amarangamutima bye. Ikindi kandi akumva mugenzi we nta kumucira urubanza. Iki ni ikimenyetso simusiga yuko urukundo rwanyu cyangwa se urukundo rw'abo bantu babiri bari gukundana ari urwanyarwo. Icya kabiri gishobora kukwereka yuko urukundo rwawe
cyangwa se urukundo muri gukundana ari urukundo rwa nyarwo, urukundo ruba rurimo guhuza cyane. Urukundo nyakuri rurangwa no guhuza hagati y'abakunzi, muhuza intego z'ubuzima, indangagaciro ndetse n'ibindi bintu bigiye bitandukanye byose usanga muri kugenda mubihurizaho. Iyo mu rukundo abantu bahuza ndetse n'ibyo badahuza bakagerageza kubikemurira hamwe, biba byiza cyane. Niba warabonye umuntu muhuza ndetse akubaha buri kimwe cyawe cyose, ikindi kandi akanubaha ibibatandukanye, bituma murushaho gukundana ndetse mukaba nk'umuntu umwe. Ndetse iki ni ikimenyetso nacyo simusiga cy'uko urukundo rwanyu ari urukundo rw'ukuri. Icya gatatu, kubahana ndetse no kuba inyangamugayo. Icyizere ni inzira y'urukundo nyakuri, kubera yuko mu rukundo iyo mwizerana kandi ikindi buri wese akaba ari inyangamugayo, byongera amahirwe yo gutuma urukundo rwanyu ruramba. Ibi kandi bituma murushaho cyangwa se mukomeza kwizerana hagati yanyu, ndetse n'igihe hajemo akantu k'agatotsi mu mubano wanyu bigatuma mubasha kubikemura vuba na vuba. Niba warabonye umuntu umeze uku nguku mu buzima bwawe, nta kabuza wabonye urukundo rwa nyarwo. Tudatinze reka tugende ku cya kane, kwitanaho ndetse no gushyigikirana. Kwitanaho hagati y'abakunzi ni igihe buri umwe aba afite ubushobozi bwo gusobanukirwa byimazeyo ibyiyumvo n'amarangamutima ya mugenzi we. Mu rukundo nyarwo rero, abakunzi bagerageza kumva uko buri wese abona ibintu, ibyiyumvo ndetse n'amarangamutima ya buri wese, ndetse buri wese abashyigikira mugenzi we kandi akamwihanganira muri buri byose, cyangwa se buri kimwe cyose akagerageza kumwihanganira. Niba ubona umukunzi wawe agerageza gukora ibi ngibi turi kugera tuvuga, haba harimo n'iki cya kane tumaze kuvuga, ufite urukundo rwa nyarwo, ntukabishidikanyeho. Icya gatanu, kuba inyangamugayo no gukora ibishoboka byose kugira ngo uyu mukunzi wawe mugumane. Reka nkubwire yuko mu rukundo hadakora imbaraga z'umuntu umwe gusa. Hari abantu bamwe na bamwe bibwira yuko haba hakenewe imbaraga z'umusore gusa kugira ngo urukundo ngo rukomeze. Ndetse rimwe na rimwe hari abakobwa bamwe na bamwe usanga baba babishyize ku rukabona ni nk'aho ari ibintu bitabareba. Nyamara reka nkubwize ukuri, ni byiza yuko buri muntu wese mu rukundo abigira ibye. Ndetse kandi reka nkubwize ukuri, ni ngombwa yuko buri wese abigira ibye kugira ngo uru rukundo rwanyu cyangwa se urukundo rw'abantu babiri baba bakundana rukomeze. Ariko nanone reka nkubwire, niba ubona umuntu mukundana urukundo atabasha kurugira urwe ngo yumve yuko urukundo ari urwo rurwanira ishyaka, ukabona atarwitayeho, nta kintu yitayeho kugira ngo urukundo rwanyu rukomeze cyangwa se rukomeze rurambe, mbese nta mbaraga ashyiramo kugira ngo mukomeze mukundane, mu by'ukuri ntakubeshye, urwo rukundo ntabwo ari urwa nyarwo. Icya gatandatu turi kugenda dusatira icya nyuma, ariko nizere ko mukiri hano. Ubundi kimwe mu bintu binyereka yuko tukiri kumwe cyangwa se muri kugenda mwumva inama ndi kugenda bahereza, nuko mba ndi kubona like ziri kugenda ziyongera, comment zigenda ziyongera. Ibyo bintu biba biri kunyereka yuko turi kumwe cyane. Nimba rero ukiri hano ukaba kandi uri gukunda ibintu ndi kugenda nkubwira rwose, gerageza like uyikande, ugerageze uzamure comment hariya hasi kugira ngo dukomeze twiganirire bigaragara yuko turi kumwe. Icya gatandatu, kuganira neza ndetse no kubwizanya ukuri. Urukundo rwa nyarwo rugaragazwa no kuganira kenshi, cyangwa se rurangwa no kuganira inshuro nyinshi cyane. Buri kintu cyose mukiganiraho kandi mukagerageza kubwizanya ukuri. Iyo abakunzi bataganira cyangwa se bakagirana akabazo ariko ako kabazo ntibagakemure, icyo gihe usanga urukundo rwabo ruhagaze cyangwa se ntabwo ruramba. Muri makeya, mu yandi magambo, ntabwo urukundo rwabo ruramba. Niba uburyo bwo kuganira hagati yawe n'umukunzi wawe bugenda neza kandi ugasanga mugerageza kumvikana mukanabwizanya ukuri, nta kabuza ko urukundo rwanyu atari urwa nyarwo. Urukundo rwanyu ni urwa nyarwo kandi Imana yarushyigikiye cyane rwose. Icya karindwi aricyo cya nyuma ngo dusoze iki cya karindwi ni ibyishimo. Abantu benshi nibo babasha gusobanukirwa ikintu cy'ingenzi mu rukundo, aricyo bita ibyishimo cyangwa se aricyo cy'ibyishimo. Nyamara ikintu nabasha kukubwira yuko cyangwa se ikintu nashaka kukubwira ahangaha nuko buriya mu buzima nta muntu ushobora kujya mu rukundo agiye gushakamo agahinda cyangwa se yifuza guhuriramo n'agahinda cyangwa se kubabazwa. Buri muntu wese aba agiye ashaka ibyishimo, aba yifuza gukundwa no kubona umuntu basangira byose bakanafatanya urugendo rw'ubuzima. Rero niba mu rukundo rwanyu mwishimiye kandi buri wese agerageza gushimisha mugenzi we, reka nkubwize ukuri yuko urwo ngurwo ari urukundo
rwa nyarwo. Mu gihe rero ubonye umuntu ugukunda kandi agakora ibishoboka byose kugira ngo agushimishe, mbese ahora ashishikajwe no kubona wishimye, uhiniwe w'ukuri, wajyaga wibaza uti ese umuntu dukundana koko ni uw'ukuri? None se urukundo rwacu ruzagera kure? Cyangwa se ugasanga uri kwibaza koko niba umukunzi wawe agukunda bya nyabyo. Ibi bimenyetso byose tuvuze hejuru bizagufasha kwisubiza ibi bibazo byose wibaza ku bintu bigendanye n'urukundo urw'ukuri cyangwa se urukundo rwa nyarwo. Reka ngushimire cyane rero twatangiranye ino video tukaba tugeze ku musozo tukiri kumwe. Imana iguha umugisha kandi uri umuntu w'agaciro cyane, by'umwihariko weho wakanze like ugakanda comment hanyuma ukemera gukanda subscribe kugira ngo uzajye ubasha kubana natwe mu biganiro bigiye bitandukanye bikunda gutambuka kuri channel. Wakoze cyane, Imana iguha umugisha. Reka tuze guhurira mu yindi video. Ndabakunda cyane, bafite ku mutima, niyo mpamvu nanjye nzajya komeza ngenda mbahereza ibintu byatuma murushaho kugenda mwaguka mu bigendanye n'urukundo. Bye, bakunda cyane. Imana ibahe abakunzi b'ukuri.